hari hashize iminsi itari mike inzego z'ubuyobozi nyuma yo kugirana ibiganiro zifasha umwanzuro ku musoro ku mutungo utimukanwa uzishyurwa bitarenze itariki ya 30 mata muri uyu mwaka w'2021. Ibi ntibyabaye nyuma y'aho abaturage batanga umusoro ku mutungo utimukanwa basabye inzego z'ubuyobozi kamatariki yakegezwe inyuma. Ibi byarakozwe maze nko kubishyura umusoro ku mutungo utimukanwa by'umwihariko ku butaka bemererwa kubo bazanishyura hagendewe ku bipimo byakoreshejwe hishyurwa uyu musoro mu mwaka w'2019. Ibi byose abasora barabishimye. Nyuma ariko yuko ibi byose bikozwe, uyu munsi itariki ntarengwa yo kumenyekanisha no kwishyura umusoro ku mutungo utimukanwa iregereje. Icya mbere, birashoboka cyane ko waba utaramenyekanisha cyangwa se ngo nishyure umusoro wawe kandi iminsi yegereje. Icya kabiri, wari uzi ko abari bafite imitungo yabo batandikishije ikigo cy'imisoro n'amahoro cyayibandikiye maze kikanabakorera deklarasiyo cyangwa se imenyekanisha ry'umusoro kuri bene iyo mitungo. Abandikiye imitungo bakanakorerwa deklarasiyo yayo, bose bahawe n'ubutumwa bugufi bubamenyesha kuri telefone zabo. Nahanyu rero kugira ngo itariki yanyu itazabagerana mutishyuye umusoro ku mutungo utimukanwa niba muri mubarebwa nawo. Nibyo koko ameza ane yari yongerewe abantu bishyura umusoro ku mutungo utimukanwa yegereje umusozo. Iyo sinatinya kuvuga ko ageze ku musozo kuko dushikaje iminsi ibiri. Uyu munsi n'ejo ni ukwa gatanu itariki 30 z'ukwa kane nk'uko byatangajwe byamenyekanishijwe ku baturarwanda bose. Hano navuga yuko ubwitabire mu by'ukuri bwabayeho, ariko wenda nibutsa kimwe gikomeye cy'uko hari abantu barafite umutungo utimukanwa utari wanditse ku musoro ku mutungo utimukanwa. Abo ngabo twabamenyesheje yuko ikigo cy'imisoro n'amahoro cyabafashije kuwandika, kuko twibaza yuko wenda byagera abagoye kubona umwanya wo kwiyandikisha cyangwa se kuza ku kigo cy'imisoro n'amahoro. Aho rero dushingiye ku makuru yari ahari twahawe n'ikigo cy'ubutaka ndetse nayo yagaragaraga mu ikoranabuhanga dusanzwe dufite dukoresha, abantu baranditswe nkeka ko abantu benshi babonye mesaje zibamenyesha ko banditswe kubasabwa kumenyekanisha no kwishyura. Ubwo rero byarakomeje habaho no kumenyekanisha kuri abo bantu, ndetse nabo bashaka ko barabonye mesaje ibabwira ko bamenyekanishijwe. Gusa icyo tubasaba ni uko bakwegera ikigo cy'imisoro n'amahoro kibegereye kugira ngo barebe niba hari amakuru yandi bashobora gutanga yafasha kugira ngo batange umusoro ukwiye. Aha ngaha natanga nk'urugero, nk'uko tuvuge niba hari umutungo wanditswe mu buryo navuga bw'ikoranabuhanga cyangwa se buri otomatike, hakaba harimo inyubako ariko bikaba atarabashije kumenyekana mu makuru yari yabonetse, ni byiza ko nyir'umutungo wegereye ikigo cy'imisoro n'amahoro kikwegereye ukaba wamenyekanisha ko uwo mutungo urimo inyubako. Yaba ari inyubako itanga umusoro cyangwa se ari inyubako isonewe, ni byiza ko ayo makuru agaragara akajya mu ikoranabuhanga, kuko utabikoze bikazamenyekana nyuma, bishobora kuzavamo wenda ibihano byo gutinda kwishyura uwo musoro. Ariko ni byiza ko mbere y'uko ukwezi kurangira muri iyi minsi ibiri itatu ibiri n'igice bari niko navuga, haracyari amahirwe yuko ayo makuru yatangwa kandi ugatanga umusoro ugomba gutangwa nk'uko itegeko ribiteganya. Umusoro ku mutungo utimukanwa usibye kuba igihe gisanzwe cyo kuba warishyuriweho cyarongerewe amezi ane, ikigo cy'imisoro n'amahoro cyakomeje gukora n'ubukangurambaga butandukanye bwibutsa abarebwa n'umusoro ku mutungo utimukanwa kuzuza inshingano zabo. Ni ubukangurambaga bukorwa mu buryo butandukanye ariko butaburamo n'ibiganiro ku maradiyo, amateleviziyo, ubutumwa bunyuzwa ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi. Mwabikurikiye ko nk'abari bafite imitungo itimukanwa yabitanditse, ikigo cy'imisoro n'amahoro ku bufatanye n'ikigo cy'ubutaka cyabubandikiye ndetse kikanabakorera deklarasiyo, bose bagenda bahabwa ubutumwa bugufi kuri telefone zabo. Ikiba kigamijwe ni ukugira ngo abasora ikigo cy'imisoro n'amahoro gikomeze kubasobanurira inshingano zabo. Barandibiye neza bambwiye n'amafaro n'imisoro ndimo ngomba gutanga, nabyo barabimpaye. Byatumize nshakisha kugira ngo ndebe ko byazarangirana n'iyi tariki, agaciro ko gutanga umusoro karahari. Umuntu yakwishimira umusoro ukora ibintu byose iterambere rikaboneka mu gihugu, bubaka amashuri,
akuba ku mihanda imini n'intuza nibigondera buzima namavuriro yose arubakwa kuko gutanga umusoro ni byiza ntabwo igihugu kidatanga umusoro n'ubundi ntabwo nta kindi kintu cyaba gihagarariyeho uwo musoro ufasha byinshi mu n'igihugu kigatera imbere benshi kubera ko urabona amateriki yari yageze yasatiriye abantu ariko buri muntu wese aragerageza uburyo ki ashobora gushaka amafaranga akwishyura kugira ngo itariki nigera bizabe byarangiye ni ukuvuga ngo itariki ubundi umuntu niba arimo amafaranga y'imisoro itariki yagombye kugera yamaze kwishyura ubusanzwe iyo umusoro watanzwe neza aha nta gushidikanya uruhare rwawo mu iterambere ry'igihugu umusoro ku mutungo utimukanwa n'umwe mu yeguriwe inzego z'ibanze nk'umujyi wa Kigali nka hamwe mu habarizwa batari bake batanga umusoro ku mutungo utimukanwa na wishimura uruhare rukomeye abasora bagira mu iterambere ryawo niyo mpamvu unibutsa abasora gukomeza kubahiriza inshingano zabo bagakomeza kwiyubakira igihugu giteye imbere bwa mbere na mbere ndabanza gushimira abatanga umusoro mu mujyi wa Kigali kuko turabona cyane ubwitabire buri hejuru baritabira kuzuza inshingano zabo mu by'ukuri tubashimira uruhare rwabo mu kuzuza inshingano bishyura umusoro ufite ikivuze mu iterambere ry'umujyi wa Kigali ku bijyanye rero n'igihe mu by'ukuri dusigaje iminsi mikeya turakomeza rero gushishikariza no kwibutsa abasigaye cyane kuri umusoro ku mutungo utimukanwa yuko bakwihutisha kwiyandikisha nk'abasoreshwa bakamenyekanisha umusoro wabo ndetse bakanawishyurira ku gihe iki gihe mu by'ukuri twongerewe kitararenga kuko iyo kirenze mu by'ukuri birazwi ko hari amande kandi ntabwo twifuza ko mu by'ukuri hagira uwinjira mu bihano kubera kutamenyekanisha umusoro cyangwa se kutawishyurira igihe turabashishikariza rero ko mu by'ukuri bakwihutira kugana ibiro by'ikigo cy'imisoro n'amahoro mu nshingano ikigo cy'imisoro n'amahoro kikabafasha ndetse nk'umujyi wa Kigali dufite abakozi babikurikirana umunsi ku munsi haba ku rwego rw'umurenge ku rwego rw'akarere ku mujyi ndetse hari n'amasite yagiye afungurwa mu rwego rwo gufasha cyane abarebwa n'imisoro kwishyura mu mujyi wa Kigali turashishikariza rero kugana izo sites cyangwa se aho hantu hatandukanye kugira ngo bafashwe kandi si na ngombwa kujya mu by'ukuri kubera ko n'ikoranabuhanga ryarabyoroheje umuntu ashobora kwiyandikisha akamenyekanisha umusoro ndetse akanawishyura mu buryo bw'ikoranabuhanga rero bakoresha ikoranabuhanga kandi ukeneye ko yafashwa cyangwa se yasobanurirwa yahagana ibyo biro bitandukanye byaba ari iby'umujyi wa Kigali kugera ku rwego rw'umurenge ndetse n'ikigo cy'imisoro n'amahoro agafashwa kuzuza inshingano iterambere ry'umujyi wa Kigali mu byiciro bitandukanye ari ibikorwa remezo ari imibereho myiza ari ubukungu imisoro ifite uruhare rukomeye cyane kuko igenamigambi riba ryarateganijwe amafaranga yinjiye mu misoro namwe mu by'ukuri afasha mu ishyirwa mu bikorwa ry'iryo genamigambi yaba ari ukubaka imihanda yaba ari ukubaka amashuri yaba ari ukugeza amazi meza ku miryango yaba ari ukunoza imiturire yaba ari ukunoza transport mu buryo bwose butandukanye mu buzima bwose bw'umujyi wa Kigali imisoro ifite uruhare rukomeye cyane mu bikorwa remezo no mu iterambere mu buryo bwagutse akaba rero mu by'ukuri ari n'umwanya wo gushimira abishyura umusoro kumva iryo shema mu by'ukuri bagaterwa ishema no ku ruhare rw'iterambere cyangwa se uruhare rwabo mu iterambere ry'umujyi wa Kigali bishyura imisoro n'amahoro hari byinshi byakozwe n'ikigo cy'imisoro n'amahoro mu rwego rwo gufasha abasora barebwa n'umusoro ku mutungo utimukanwa kugira ngo itariki ya nyuma izagere baramaze kwishyura uko ibipimo byagiye bihinduka nk'uko mwagiye mubikurikirana haje gufatwa umwanzuro yuko hasubizwamo ibipimo byakoreshejwe mu mwaka wa 2019 ku bipimo bijyanye n'umusoro ku butaka byumvikane neza n'umusoro ku butaka aho umusoro ku nyubako ntacyahindutse twakomeje kuri iki kitege nk'uko byari bimeze nk'uko itangazo rya kwa minisitiri w'imari ryabivugaga hari abantu rero mbere y'uko itegeko rihindurwa cyangwa se ibipimo bihindurwa bari baramenyekanije umusoro bakanawishyura ndetse hari n'abari baramenyekanishije batari bishyura icyo twakoze nk'ikigo cy'imisoro n'amahoro twifashishije ikoranabuhanga twasubiyemo ya dekararasiyo mu buryo bwa bose muri rusange kugira ngo ikoranabuhanga rifate umusoro ushingiye kugira ibipimo bishyashya byari
byasubije mu ya 2019 ibyo rero byarakoze ku bantu bose waba ari wishyuye wamenyekanishije akishyura cyangwa se yabari wamenyekanishije akaba atarishyura kuba ari barishyuye rero bo by'umwihariko hari bamwe wasangaga umusoro wishyuye bari mwinshi ugereranyije n'uwo bari babazwe bwa kabiri dushinzwe ku bipimo bya 2019 ibyo rero nk'uko byasobanuwe cyane cyane mu itangazo rya Minisiteri y'Imari yari yakoze nuko amafaranga arengaho bazayakoresha mu kwishyura umusoro n'ubundi ku mutungo utimukanwa uyu mwaka 2020 kuko nawe urabona tugeze kure mu minsi mike nawe turaba tutangira kuwishyura ariko nk'uko itangazo ryabivugaga birashoboka yuko wenda umuntu abamenyekanishije umutungo umwe akaba yari afite undi yataramenyekanisha ngo yishyure rwose iyo batweretse yuko bamenyekanishije kandi bafite amafaranga hari amafaranga tubafitiye bari bareshyuye mbere turabiganiraho tukareba uburyo twabafasha bakaba yakoresha mu kwishyura iyo mitungo yindi itarishyuwe bari bataradekararira none se ko itariki ya nyuma kubarebwa n'umusoro ku mutungo utimukanwa yegereje uyu munsi abatanga umusoro bahagaze bate dutangiye gusaba nanjye narasoze n'ibiganiro bihita ku maradiyo barabikurikirana na televiziyo icyo nshishikariza ni ugushishikariza abaturage kugira ngo batange iyo misoro none se iyo misoro iriho ni naryo terambere turebe ubu ngubu ryageze hano urebye aya mazu ureba yose hano za Nyamirambo urabona ko ndi mukuru hariya za Nyamirambo ubona aya mazu ameze neza asa gutya ni iterambere rije mu gihe gitoya kandi rizanwa n'uko tuba twatanze iyo misoro bivuze ngo ubu noneho tugiye gusora nta bwoba nk'uko twari dusanzwe dusora ikigo cy'imisoro n'amahoro usibye kuba cyarashyizeho n'ikoranabuhanga mu rwego rwo korohereza abasora haba mu gukora imenyekanisha n'iyishyura ry'imisoro yabo bibereye aho bari mu gihe itariki ya nyuma yo kwishyura umusoro ku mutungo utimukanwa yegereje iki kigo kinibutse uwahura n'ikibazo mu kumenya amakuru ajyanye n'umusoro we ko yakwegera ishami rimwegereye ry'ikigo cy'imisoro n'amahoro agafashwa ibi ni mu rwego rwo kwirinda ko hari n'abarenza itariki yo kwishyura maze bakaba bahabwa ibihano ariko nyangu mbaze nsobanura neza ko ikigo cy'imisoro n'amahoro ntabwo gishinzwe guca abantu ibihano ntabwo ariyo inshingano ya mbere ni ukubagira inama kubasobanurira inshingano zabo kugira ngo bazubahirize ku gihe n'ubundi ngo n'ibyo bihano tube tubyirinze ariko bibaye ngombwa yuko bibaho ibihano bihari ni ibihano navuga by'ubwoko bubiri ariko bisa nk'aho byuzuzanya icya mbere hari umuntu wamenyekanishije ku gihe ariko ntiyishyurira ku gihe icyo gihe hari ibihano ucibwa byo gutinda kwishyura umusoro ku gihe ariko wowe umenyekanishije ku gihe nta kibazo nta gihano ucibwa ariko ucibwa igihe cyo kwishyura utinze ni 10% by'umusoro ugomba kwishyura ariko mu misoro y'inzego z'ibanze iryo 10% ntabwo ujya rirenga 100% niyo maximum niyo mubare ntarengwa iyo tuvuge 10% ari 300 icyo gihe ibihano cyo ni 100% ntabwo birenga 100% hejuru rero y'iyo y'ibyo bihano by'10% hazaho n'inyungu z'ubukererwe bwo kwishyura uwo musoro zingana na rimwe n'igice ku ijana buri kwezi ukererewe birumvikana ko ukerewe amezi menshi niko n'izo nyungu zigenda ziyongera kuko kuba n'umubare w'amezi umuntu yakererewe rimwe n'igice ku ijana icyo ni icyiciro cya mbere navuga ibihano ku bantu bamenyekanishije ku gihe bagatinda kwishyura noneho ku bindi bihano bijyanye no gutinda kumenyekanisha umuntu utaramenyekanishije ku gihe birumvikana nubwo yinishyuye kuko ntabwo yamenyekanishije sitepu ya mbere ni ukumenyekanisha hejuru by'ibihano byo gutinda kumenyekanisha gutinda kwishyura yongeraho n'ibihano bya 40% byo gutinda kumenyekanisha 40% bya wa musoro yagomba kwishyura urumva ko ari ibihano mu buryo kuri bitari bitoya ntabwo ari ibihano byoroshye ntabwo ari ibihano navuga ko biciriritse ni ibihano byinshi ari nayo mpamvu tuvuga ko iyo tujya inama buri gihe n'abagomba gutanga umusoro twibutsa ko nyamuneka mwirinde gutinda mugire wareze gahunda igihe cyo kwisora kitararangira kugira ngo mwirinde ibyo bihano wenda ku butumwa busoza numva navuga nubwo wenda bwaba bukuye mu byo navuze byose ariko ni uko kongera kwibutsa ko dufite iminsi dusigaranye iminsi ibiri kugira ngo abantu baba barangije kurangiza inshingano zo kwishyura cyangwa se kumenyekanisha umusoro ku mutungo utimukanwa amakuru cyangwa se mesaje numva natanga ni uko nashishikariza buri wese urebwa n'uwo musoro ufite umutungo utimukanwa kwihutira kubikora mbere y'itariki 30 z'ukwezi kwa kane
Nina harero duise dusoreza ikiganiro cy'ikigo cy'imisoro n'amahoro cyagarukaga ku musoro ku mutungo utimukanwa ari no ufite itariki ntarengwa yo kuba wishyuwe no kuvuga 30 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka. Kubifuza kudusangiza ibitekerezo mwaduhamagara ku murongo wa telefone 0788 1856 66. Mushobora kandi no kwifashisha imbuga nkoranyambaga zacu.